twebwe twagendaga na bisi ya na takome twahitaga ruhomba ngegera ariko nyagera wantera mawuye cyeje niko twahitaga werero wagize amahirwe nago wize ku kigo banyuzura njyewe baratunyuzura kandi wahita kuvuga ati subundi ubu nka iwacu baranyanga abantu banywesheje amazi foke ndabashushe twega hara kuri yuzura ga bakagushyira urukweto hano ku mutwe bakaguha isahani bakaguha ifoke bakakubwira ati turavuze ngo aya mazi yamareho ukoresheje ifoke icya kabiri ati ugiye kutuvugira ikivugo cy'umururu kandi wambaye ubusa buri muri dore yose ugiye muri asatre uko bwidura muri dore ugende hariya wambaye bakwambikaga igitenge bakakigira nk'umwitero ugafata rakirete bakuye warageze ukajya muri dore hagati ukajya wivuga dumuru Uroba ico kivugo abantu bakivuze raho ndabashuje gusa du tronc comme ngiye ntari yakaho ibyivugo wabaguri gusa duburu niyo uraya bahindi abaragurasira umva ko wakivugaga ndarabyibagiwe cyangwa bakaguha urukweto ngo wabagari wacu nguva ngo hajya bavugaga gute go muri mbwango abanasaze hano sinzi ukuntu babivugaga narabyibagiwe ariko birate rero ugomba kuririmba indirimbo yubahiriza igihugu ushyizemo I gwindi ici gihigi ici iji nsidi bes ugakome umwihariko rero mwabantu mwe wabaga mu by'Imana buri kintu cyose batondaga umurongo kuri toilette umurongo oh yes muri refe umurongo muri doro umurongo ahantu hose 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 umurongo nuko byari noneho hey love and family nizere ko mumeze neza nanjye meze neza nizere ko mwabyutse neza Imana ikomeje kubarinda ndashimira abantu bamaze gukora subscribe share and comment ndabashimira cyane so nabatarayikora mukomeze mukore subscribe ubundi tugende tubana mu biganiro bigiye bitandukanye uyu munsi rero nago ndi njyenyine ndi kumwe na Oda wasuhuje abantu Hello mumeze mute natwe tumeze neza turashima imana natwe twabyutse amahoro nizere ko namwe mumeze neza yes ubu rero uko mutubonanga jewe nabyutse vugana n'abantu bo kwishure se mama nta kibazo ni hari umuntu ufite agahinda ko kwiga kure cyangwa niyo mbitekerejeho numva ndavuga niwe na mateka umva ahantu twize uzi kugenda Emery uzi kugenda muri bisi amasaha atandatu uhagaze uhetse n'igikapu ndabizi cyane kwegera none ngo twagendanaga na bisi kuko aho hantu ntago bisi yahageraga twagendaga na moto baza ngo njya kugutangira ishuri nagiye n'iki nagiye na moto nikoreye mare ibiriza ibaze nyine uvuge ishuri giye gutangira buri barukuru babimeze uba wapanze kabisa nagiye amasaha abiri kuri moto mfite iyo mare navuyeho nabasha kugenda Rumba kugenda byanze kabisa kuko ibinya byari byaje bari ibinya niba ari imbwa ntago mese wari uyitwaye kumatako nyine rase yari kwisira he kumatako rero nari gitwaye ariko nyine jewe njayo n'ubundi barahanyagishije kuko twageze kuri arete yaho twari gutegereza moto abantu twasanze baratubwira atako wa mubyeyi we wanga umwana wawe gute umujyanye ahantu umwana ahantu nka hariya ni hagera iki umva genda gahida kandi
ubwo njewe nize niba abantu muzi muramba ubwo ariko ubwo simvuga muramba y'ubu ngubu kuko ubu ngubu ngo hasigaye harageze kaburimbo mbese ama agence ajayo twebwe twagendaga na bus ya on atracome twahitaga ruhumba ngegera bise nyagera wantera amabuye cyegeye niko twahitaga twarazindukaga kare kare mu gitondo saa 10 n'ebyiri twagombaga kuba turi muri gare ya Nyabugogo tuka ubwo kwinjira umurwano rero sasa ubundi yo ntambaraga bagufite warasigara ko matarazise ukaje duru tuguwa baro ubwo ukagenda muri bus ari giye wagendagamo nyine bagaje yuzuye ubwo ndavuga inyuma nyine muri bus hari hari muri butu oya ni bagaje hari harakumba inyuma muri bus ya notre hari harakumba inyuma twashiragamo ibikapu amamare za matela indobo iki hari giye rero winjiragamo nyuma bagaje yuzuye bigakusaba ko niba ufite matela niba ufite bagayo mu mugongo valise indobo bikagusaba ko ugenda ubwo valise ku mutwe baga mu mugongo matela ewan ukagenda amasaha atandatu uhagaze kuvanya ubwo noneho alete twaviragamo muri bisi rero ubwo gahinda kari gahari nuko iyo watindaga kugera muri Nyabugogo ugasanga iyo bisi yagiye ubwo wasubiraga iwanyu ukagaruka undi munsi ukurikiyeho noneho arete kugera kuri arete ngo abakarani ngo abanyonzi ngo abamotari n'ubundi ubwo wagigiranaga n'imitwaro yawe ubwo nyine ukagenda yaba data we ukagenda wikoreye iyo mitwaro yawe kugera ku ishuri kandi kuva kuri aheta aho twaviragamo muri bisi kugera ku kigo twahagendaga n'amaguru nta moto iminota igera hagati y'iminota 33 na 45 we duvuye awe bikaze uzi noneho ubwo nyine wenda nk'akana ko mu wa mbere karaje wenda nko mu minsi ya mbere amazi arabuze rero sasahantu twavomaga ye baba data we ahantu ubwo nkanje urugero nkanje nari mfite cya kidobo kinini nicyo bari baranguriye umunyakigali yaje yitwaza ibirogora none se hari umunyeshuri ujya ku ishuri adafite indobo idobo ariko gatoya ego mana njye rero bari baranguriye rwa rundi runini rujyamo hari nk'injerekani yose y'amazi kandi iyo amazi yaburaga buri wese directeur yarazaga aka nyina iyo amazi yaburaga buri wese directeur yazaga mu kigo akavuga ati buri wese n'indobo ye ubwo mbere yo kwinjira mu kigo ka meme indobo zacu baratubwira ngo tuzandikeho amazina na markere cyangwa se kompa ariko kenshi twakoreshaga kompa kugira ngo nyine nidasibangana amazi yabura rero director akavuga ati buri wese n'indobo ye nkafata cya kintuza cyanjye nyine nkagenda kuvoma ahantu haterera hate ariko Imana yaraturinze koko none se baranyuzuraga ngwiki oya oya njye njya mu wa mbere ndabyuka kubona aho ngaho niho nize tronc commun njya mu wa mbere njye ntabwo bigeze banyuzura ndabyuka njya mu wa mbere hari urumva yari cyari ikigo gifite tronc commun gusa mu wa mbere rero twebwe hari abantu zabo muri twazime bazaga bakatwakira bakagusasira bakakumenyereza ikigo vraiment njye njya mu wa mbere nta kunyuzura kwambayeho ariko nyuma yaho njye maze kugera muri deuxième y'abantu bazaga narabaninyuzuraga twe rero barakunyuzuraga hahandi wahita gukumbura iwanyu kuva wabahamagara nta telefone ufite abantu banyuzuye ngo munyweshe amazi foke ndabashushe ufite urukweto ku butwe ngo unyweshe amazi we rero wagize amahirwe ntabwo wize ku kigo banyuzura njyewe baratunyuzuraga ahandi wahita kuvuga ati si ubundi iwacu baranyanga abantu banywesheje amazi foke ndabashushe twebwe harakuryuzuraga bakagushyira urukweto hano ku mutwe
bakaguha isahane bakaguha ifoke bakakubwira ati turavuze ngo aya mazi yamareho ukoresheje ifoke icya kabiri ati ugiye kutuvugira ikivugo cy'umururu kandi wambaye ubusa buri muri doro yose ugiye muri asatre uko bwidura muri doro ugende hariya wambaye bakwambikaga igitenge bakakigira nk'umwitero ugafata rakirete bakuye warageze ukajya muri doro hagati ukajya wivuga dubura Uroba icyo kivugo abantu bakivugeraho ndabashuje gusa jyewe nagiye ndi umutesi nyine urumva ahantu nari ngiye kabisa hari mu giturage cyatsinda ariko hahandi umwana yashoboraga kuza muri ku ishuri na rukweto afite usibye stiripa yogeramo azajya ajyana no muri no muri cyangwa ari rwo rukweto rwagire azajya ku ishuri urumva rero ubwo urumva abo baturage kumva ngo uri umunyakigali byahitaga wumva ari ibintu nyine niba ari ishyari niba ari iki kuko hari umuntu wazanye porte suve mu bana nyine twavanye Kigali kuko njye nari naramenyerana nabo barayimuhananuza bagati ibi ni ibiki umva aba bagendaho barabanyuzura koko njye rero basanze dukwirebera muri miruwari babarabwa ati ngwino hano bari bamaze kunywa igikoma twebwe babyitaga kugurutsa kugira nyine kujya kunywa igikoma rero byari muri weekend bakizanye kuri dorutware baraza barambwira ati ngwino hano turashaka ko aka kadishu gafata ukakajyana aho bogereza iki iruza kandi hari kure ndabibatuwe ubwo ndagafashe kuko njye naritondaga uva ibintu byo gira nago gende kuko nagiye bavuga nti mu bakiga ntusuzugura bazaguhondagura ubwo rero ibyo babivuze byumva gatanu mba ndayibatuye ndayijyanye mvuye yo barankunda koko ati wowe utandukanye n'abanyakigali bose baje bariyemera gusa nyine ahantu nka hariya nyine kuhaba bisaba kwihangana guca bugufi cyakoze twebwe ikintu cyatumaga dukumbura mu rugo kumva mana yanjye kumva mu gitondo byatuma nata hari ahantu twanyuraga urenze za ngororero urumva twebwe abantu bigaga imuramba wanyuraga imuhanga za ngororero noneho hari ahantu rero urenze za ngororero twitaga muri dawe uri mu ijuru iyo wabaga uri mu kibisi wabonaga bisi iri nk'ahantu habura akantu gato kugira ngo karahabaga ariko namenya batarayitwaga dawe uri mu ijuru yari imana mfasha niba simbizi ariko hari naho bita mu ngendo mbi ndakeka ariko aho ngaho twebwe twahitaga muri dawe uri mu ijuru hari habi iyo twahageraga twarariraga tukavuga ngo iwacu baratwanga aha hantu batwohereje bagiye kutujugunya agahinda hari n'abana pe bageraga ku ishuri nyine apeti ikabura nkanjye nk'urugero iyo nageraga ku ishuri apeti yaraburaga barabahinduriraga ariko ibyo kuzi shatwa mana ngize ngaye aho nize muri tonkome batugabiraga neza pe ibirayi ntabyivugo nabyo twebwe baradushyiriyemo imiyaga abandi barabivuga ubugari buno bw'imyumbati na barabatetesha narangije muri tonkome ngiye ntari yakawe ibyivugo wabaga uri gusidubururu niyo murayabahinduye ahubwo ntabwo urasiba umva ko wakivugaga narabyibagiwe cyangwa bakaguha urukweto ngo wabagari iwacu ngo umva ngo hajya bavugaga gute ngo muri imbwa ngo abanasanze hano sinzi ukuntu babivugaga narabyibagiwe ariko wumve ngo bakubitisaga amagambo y'agahinda ngwino ngwino tubwire ibigomagana ngahe wize ngwino ngwino banguke ku nawe ari kugenda turakwakiriye cyane sheri ase bita ku ngabe turakwakiriye sheri ndashaka ngo mbere hehe so turashaka utubwire ibigomagana ngahe wizeho kuko ntabwo waba warize kameme nk'ibigo twebwe urumva nize ku kigo cyo kuri ibigo bingahe bitatu fimere nize ku kigo kimwe tronkome nize ku kigo kimwe cyakoze muri superiore muri section nibwo nize ku bigo bibiri kuko aho nize muri quatrième ntabwo ariho narangirije cinquième na sixième byari byagenze gute ubwo byari byagenze gute hari hajemo
akantu kakaviribwire. None nge uragira ngo nguherere se secondaire cyangwa uragira ngo nguherere primaire. Nyine turagira ngo tumbwire urumva twari kuvuga ukuntu twari kuvuga gahinda. Bibanzirize mu mizi. Nge mubanzirize mu mizi. Hera mbese hera mu mizi. Nasari wundi warayi. Njye natangiriye niga mu wa mbere primaire. Nasari se nasari njye nyimenyeje ubundi. Naho primaire. Primaire ho nize ku bigo bingahe ra bitatu. Nize muri apade duhayo mateka. Niga. Kicukiro kwa Butera. Niga no mu Giporoso niho narangirije. Sixième, primaire. Muri secondaire ujya hehe? Muri secondaire nize ahantu bita Icyeza. Yego. Nongera niga Imuramba. Harya ubwo Icyeza si hano hafi ni Muhanga. Iyo ugeze mu cya kabiri ufata akamoto ngo mungeze Icyeza. Yego. Yego. Kuba Masera. Kuba Masera. Yego. Ubwo rero ubwo wenda tuvuga ibya primaire no muri secondaire muri secondaire rero nge uyigeze nyuzurwa gusa se ngewe nagiye kwiga mu wa mbere nyine Icyeza mu wa mbere secondaire yego ngezeyo barambira ati rero ugomba kuririmba indirimbo yubahiriza igihugu ushyizemo i gwindi indi ici gihigi ici iji nsidi iene bes ugakomeza narabyibagiye nyine bimbaze tubwire noneho harabakobwa bigaga mu wa gatatu ubwo barambwa Theodore niba udashaka yuko tukunyuzura ngo hari ibintu bitaga ngo guca umurizo mu mpera z'umwaka yego vendredi mesh kaga twahitaga vendredi mesh barambwira ati niba udashaka ko nyine tugira gute tukunyuzura ubwo uraza wifatanye natwe nanjye ngendera muri icyo gihe iriri tunyuzura umwana bahita batwirukana Burundu turasezera. Umurura baranyuzuye. Noneho ubwo aho mavuye. Bahita bansabira aho wigaga. Imuramba. Imuramba. Kunuza kuri nuza yanjye ariko kuri bourse yanjye reka bari ko tubivuga kuri bourse yanjye. Noneho rero ngenda nigize umva se kuri hiti zawe. Noneho kubera yuko wakinaga basket uri captain wa basket nanjye rero ngenda ndi muri uwo murongo wo gukina iki basket nari mbizi sinani ndo narinze ariko ngenda arako kuri hitiza noneho wari ngaho uvuga ngo merci merci noneho wari uri iki wari na kihaje mu basukuti wari nari chefte medinita noneho nanjye ngenda umva mbese ndi muri ako ka Odire Odire niba vukana na Oda ubwo nyine Oda nanye ndatwika nkimanukira cyakora ibintu nagiye nzi ngo wajya gubyina simbizi traditionnelle moderne umva njewe ubuzarazi ibano y'uburo ako muri zo talent zose nari mfite muri tronco murumva na nari chefte ne dinite na byinaga traditionnelle na byinaga moderne ngo wigize umutipe cyane rwose ngo ya byinaga yigize sinzi indirimbo bakundaga kubyina nta nubwo mbyibuka ariko icyo nsiyo nabyinaga traditionnelle nge nari umutipe buri muntu wese nyine iyo yashakaga nyine indirimbo irimo umutipe Oda yazaga on top. Nakire basket rero niyo ntuza muri zo talent zose basket ino nyiyumvamo. Nanjye rero nagiye ngo nyina basket mama ngenda ndi umuskuti utari wanagira
reka da nagendeye mu kigare mvuga ko ndi umukoyote rata oya umukoyote yubuvuye ubutse iwa sashe eh nge rero naru nagiye ndi umukoyote kandi narabizi naranarahiye nagiye ndi hipi nyine okay ubwo abaskuti bagenzi banje tuze kumupangira nge upangira ariko mfite iki ndi umusashe muwe sashe muwe we nitwa zebi amizante si baba ari kukuboko gusa Awe. Oya bakoresha indyo. Urasebye. Ese nyine urumva? Urumva nyine njewe nagiye ndi guhitinga muri mazina nyine ya Oda. Ibindi rero nubimbaze nayo mbese nagenderaga mu kigare nyine kubera yuko Oda yari icyamamare, icyanye mamare bazi. Icyamamare. Oya. Mvuye muramba rero nahise njya kwiga segifuka sejefuka munsi ya sportive icyo kigo niho kiri ni naho narangirije pe ariko ngenda ndi umwana mwiza kubera rumva ni muramba bari banyirukanye my friend ubwo rero banyirukanye umusaza arambira tumva nudahindura gahunda umba wicare hari abantu bazi kwigisha kudoda hari n'abandi bazi kwigisha umusuka gusuka ubwo ndabona ishuri byakuyoboye uyu munsi buri umutayeri udushonera udutamo style za rwose yarambwiye atumva nkubwire njyewe ndakubona nkabona ibintu byo kwiga byakuyoboye icyiza rero njyewe ndumva wajya kwigira cyangwa se ngupangira akameza hariya kinyanya nagiye nitonda mana yanjye uza abantu twiganye CGFK ubwo urumva CGFK nahagiye ewo ndabashuhuje cyane nagiye CGFK mu wa gatatu nitonda bakajya bavuga ngo Odile sha niwe witonda niwe mwana mwiza rwose ngenda noneho nashyize gahunda ku murongo ubwo urumva rero nahise nanahakomereza mu wa kane niho warangije secondaire incuje abantu twiganye mu wa kane mu wa gatanu mu wa gatanu kugenda muri uruhumba zari zirangiye naragiye ubwo si cyo kibisi twagendagamo ihurire rero n'umuntu waho hafa aho wifitiye hari igihe bigeze kunyirukana none banyirukanye mbura ukuntu mbibwira umukecuru experience yo kwirukana icyo gihe bari bamaye icyumweru mbaza ngo wari wakoze iki ko twari twasohotse twagiye kwirira ubugari ahantu noneho ubwo baradufata twaninjiye mu kigo na watubonye ahubwo abanyeshuri twigana nibo batureze ngo nabwo twari duhari ubwo rero bahita batwirukana baduha icyumweru Odile avuze ukuntu basotse bajya kurya ubugari mita nibuka ukuntu twebwiye baduhaga twebwe iyo baduhaga sorti ikintu twirukankiraga igipondo niba hari abantu bakizi ndabasuhuje ubwo igipondo ni iki na avoka ugashyiramo akunyu warangiza ugafata sandwich ukayipasuramo kabiri warangiza ubwiyo niyo ubwiyo iyo sorti mbese wabaga mbese wahamije none ukarenzaho wenda kacyayi kamata bagize bate bashyize mwamazi mbese bakoze dukwire yororo ubwo nyine ako ngakiyo karangiraga mbese umaze kurya igipondo na kacyayi wahita guhitira ku isoko ry'igisheke ry'ibisheke ubundi rero ibisheke kuri sorti iyo babaga baduhaye intuza twarayendaga tukicara ahantu kuri pubere ahantu nyine pubere zabaga tukavuga ngo tugiye kubaza umva ukarya igisheke hahandi hano gutyo mwene hano gutyo hazi ibisebe ubundi se bariya barajya he
namwe nimuze mutubwire mama Odette wese ko yagiraga medante Chasi ngo nibiki ngo ngujyane n'abantu ebana yavanga vanze noneho twebwe wagendaga muri bisi ukajyana n'umuntu agahera nyabugogo nyabugogo murabona hari hakiri bari abantu nyine bagira abacuruza amandazi za keke imigati niki mukagera none mukagera ni muhanga ariko muhanga muri gare habaga amandazi aryoshye mana nyagasani none no twagera amandazi none hari je yabaga afite imineke afite ayo mandazi afite izo keke na deseri ya yagasheke nuza super dipe ubwo nawe yabaga yayigendanye twagera mu nzira agafata avoka twagera handi agafata imineke noneho twageragamo hagati wenda nkaho twageraga itumba hafi na zangororero sasa rera agahamagara iki agahamagara higiro higiro abamuzi baramuzi agahamagara higiro umva rero higiro waje muri iyo cocktail yibi muri iyo cocktail reka tukabatize kugira ngo nyine gasohoke karyoshye iyo cocktail iyo ntuza yose umva none urahagaze umaze amasaha ngahe bigeze wavuye mu rugo nta cyayo wanyoye mbese wagiye warwaye isereri yakwishe none n'icyo cyuka n'iki byose none hari giye wagendanaga n'umuntu utaniritaho yumva ibintu ari gukora ari ibintu biri byo kandi cyane none yagira gutya my friend uje darasera ba mama barangitishije abana amaranje no oh, igitenge igitenge ari kuruka nubwa bari tari gikoma mu kajerekani bamwari mwaragowe kweri kweri umva nge abantu twiganye mu by'Imana ndabashuhuje nisa mu by'Imana fije no mwe save muri sentira hajya bivuze cyita gute gususha ari cyo kigo kiri bakubwira usabe mu by'Imana rero na ko mu by'Imana rero eh mu by'Imana hajyaga kwiga y'abana b'abahanga eh nari umuhanga bahita eh byari ibigo babyitaga l'école d'excellence umwihariko rero mw'abantu mwe wabaga mu by'Imana buri kintu cyose batondaga umurongo kuri toilette umurongo muri refe umurongo muri doro umurongo ahantu hose umurongo nuko byari noneho umva byose mbivugera kuri toilette zabaga ndibuka ukuntu twayaga tujyamo twakuyemo udushati noneho rero muri refe ngo umuriro urabuze my friend wahitaga wikohereza munsi y'ameza kubera ko washoboraga guhita uhura n'akawunga kihuse cyangwa isahani bakayiterura bakayijyana ukajya wibaza sesi bari wajyanuye yego sha ejo ukazatira wagize sha mwararushye njye nize nakunze kwiga i Kigali ubundi muri mu wa mbere nibwo banyohereje ngiye no mu modoka avuga ngo ngiye kurenga i Kigali Nyamagabe ni kure hari kure noneho uri n'umwana ndi n'umwana bakajya bagakunsura bakajya bagakunsura nayo kuno bandi barabaje witwa Karera musuhuze yaraje rwose yajyaga nansaba agahushya nakumbuye nkataha akumana kadete mana yanze ukitahira akumana kadete nize kure ni Butare se ntago nize ngiye kure cyane kandi none none ko hari na vuba njyewe nago nahuraga na struggle nk'izo mwahuraga no kugenda muri volcano nagendaga nuje express you were serif
cyane ntabwo wigeze ugenda baguteretseho ibintu by'abantu harahantu twitaga mu gikoni ahantu nyine barundaga imizigo muri bagage none wakireka twegwe mu kugenda nibwo wenda wahuraga washobora guhura n'abantu bavuye nk'ikigali bagiye ngiyo ugasanga nyine nk'uwo mwana y'inyari ako mu gutaha twewe twaga imodoka y'ikigo yaratuzanaga pakanya ubwo rwose abana bize ejo bundi rwose n'amabisi aza no kubareba kandi twebwe hari igihe byabaga ngombwa kuva imuramba ukajya gutegera ahantu bita vunga wagenza amasanga imbaza ngo bararaga baduhaye birete abantu biga kure bose baragwaye birete kugira ngo batangire urugendo ukaba uri kubwira abagenzi bawe ati twa nta nubwo mwasinziraga twagiye mukagenda mugwirara n'iryo joro ryose ngo mugere mu rugo kare mbaza ngo wageraga mu rugo ugakora iki wangaga amazi icyayi igikoma washaka no kusagura usenda bakoze kagira na kaji na gasosi bavangavanze kubera iki kubera umururumba wabaguvanye ku ishuri hakaba hari n'aryaga neza ibaze kurya kawunga kuva igihe wijiriye mu kigo pa kusohotse oya kwebwe bana duhaga ni noroho nk'umu rero ubwo nka concrete yo twafata nubwo twavuze strago twagiye duhura ku mashuri wenda nkatwe twize kure nubwo twize kure wenda duhaye discipline rimwe na rimwe tukavuga ngo ababyeyi baratwanga cyangwa se tu nyine ukumva ndetse wanze n'ishuri rimwe na rimwe urumva twari tukira abana umva rimwe na rimwe ukavuga ngo mana uwanyere ku muntu waremye kwiga fite ubushobozi nkaba mfite nka pistole mbese nashaka ahantu kumuturitsa umutwe n'umutima ariko turashimira ababyeyi kuko ababyeyi bareba kurebo nkatwe nk'abana nyine hari igihe uvuga ngo hari igihe nyine uba ubona harimo n'urwango rimwe na rimwe ukiga utiga wenda bikakuviramo no gutsindwa ariko turashimira nk'ababyeyi kuko bo baba batureberera kure kuko kwiga kure haratureze hari icyo twakuyeyo kubangana gutya nyine niyo baze y'ubuzima na bikwigisha kuba muri sosiyete ukabana n'abantu bose n'ubu n'agafaransa mvuga ntago navuga ngo nako nakuye muri tronkome aho nize muri tronkome i Muramba nkaba nshuhuje na direkitere wacu Jean-Pierre ndamusuza kuko yaduhaga discipline iri ku rwego rwo hejuru rero ntago kuvuga ngo twize kure ntago ari ukuvuga ngo turabigaya ahubwo turabishima kuko hari direction y'ubuzima byaduhaye ndumva twasoreza aha turashimira n'ababyeyi batwataga nyine muri iyo nzara bakatwitaho n'ukuri gasanga isombe baduhombanura kuri turabashimira umva nabo babaga bazi ko kabisa abana babo hari ukuntu ugataha batetse kabisa umva dusoze turashimira abantu barebye iki kiganiro mukomeze mukore subscribe like share and comment kandi mukomeze mubane natwe ku biganiro bigiye tugiye tubatsamo tubaryohereza karahava Imana ibahe umugisha abarebye iki kiganiro ciao.